uwibahetsa abayigisha iki na ukagenda kukisoma uwibahetsa abayigisha nyine ubyize abayigisha wo mu mugongo ubyize nkana ubyize nkana niba uri umwana mutoya akakanya kungu bu social media n'abana bato bazijyaho kandi abana batoya baba bigira kuri bakuru ba umwana yemere gufungura social media ari munsi y'imyaka 18 kwone umuntu hari yasohoye video yakoze vlog yagiye hayagiye aha wibyitaho cyane ngo wumve kuri umuntu yagafashe byamurenze ngo wumve na wifuje komera nka utangire uje ahantu yagiye yamamaza wumve kugomba kujya usanga amafaranga ya urayamaze usange nako ubibaye ngombwa kujya kwishora mu bintu bibi kugira ngo ubashe komera nkuri ya muntu mwikwita kuri bari abantu ra majority hafi ya bose ubuzima baba babereka nta nubwo bari ubwanyabwo baba bagiye bagatiraho bafatira ayo ma video ibyo byo hari nige baba babyifotorejeho gusa izo modoka hari nige ziba arizo babonye muri pariki ayes abantu mwese nizere ko bumeze neza cyane hano ku ntore impaya uri kumwe na MC ntari bi badman cyangwa se king ndi kumwe na cyazereka babwire behind the scene bitwenge biba byatwishe mwana ukuvuga ngo twinjiye muri studio dufite vibes ibitwenge mwana tuvuye ara tuje namwe kubasangiza ku bitwenge man ndeka nkubwire abantu bafite ibibazo sibyo ko ngo umva wumve tukaje tuvuga ku bantu bishimye gusa kibazo cyawe tuvuye hanze tuvuze yuko tari butonganire mu kiganiro tumaze kurya inkoko yewe uyu munsi ndi mu mavuta tumaze kurya karago yo kwihanganisha abantu bafite Hallelujah. Abantu bafite ibibazo. Abantu babuze abantu babuze urubyaro. Abantu bagize ibyago. Abantu barwaye. N'abantu babuze abagabo abagore. Oya. Basura mufite. N'abakobwa babuze abagabo ya njewe. Na mpungu gihura umugore. Icyo ni ikizirana waba uri umukarani waba uri umuki. Mugore wawe yaba afite ibibazo. Guys, ni cutness ndetse na ntari nk'ibisanzwe tuje muri vibe y'ibyishimo. Uhorana na Yesu. Abishimye twishimanye nabo nababaye. Eh harya ngo yitwa ngo uhorana na Yesu. Uhorana na Yesu Steven. Kuri kamera turi kumwe na muvuge. Sam. Power. Beric. Beric. Icyamamare. Cyangwa se Bill Gates. Sene bidigete. Eh, samusigaye afite amafaranga menshi cyane. Uyu munsi rero tujya kubaganiriza ku kintu kitwa social media. Tugiye kurebera hamwe social media ubundi mu byukuri ikubaka societe nyarwanda cyangwa iri kuyisenya. Cyangwa iri kuyisenya. Igejeje cyangwa araho yaraho imaze dusenya. Ese bijyeho birakwiye? Something like that. Ino nkibi. Ese social media ubundi abantu bibona gute bayifata gute? Njyewe rero ntagiye no mu magambo menshi. Social media ubundi yatangiye ari nsangiza bitwenge nsangiza amashusho none bisigaye ari nsangiza butikire kuko kuri ubu ngubu social media isigaye itunze abantu na ntari barimo ni ukuvuga ngo social media iyo umuntu ni gutunze social media irantunze oya ntunzwe n'umunwa wanjye aho kurya ujya kuri izo social media idare washyira kuki na ushyira ku karubanda ni ukuvuga ngo social media hari abantu bayikoresha biri professionnel ariko hari abayikoresha bu punch oya hari abayikoresha nani professional n'abayikoresha biri professional okay yabera vuza kantu we ngaramote twa twarize nta cyane cyane abantu babona social media bakayifata nk'iyo abantu babuze ubwenge baturutse byacanze ariko social media iri seriye ariko njyewe ariko social media ntabwo turi kubona YouTube gusa ikubiyemo ibintu byose birimo imbuga nkoranyambaga harimo Instagram, TikTok, Twitter, Telegram, Botim, Snapchat bayicatiraho harya uzamanuze gusacira ari ibintu gusacira hari ko Telegram hari nitwa Botim hari niyitwa ego mana hari ikintu cyo maze kumenya imbuga nkoranyambaga nuko wari uzi ko ari imbuga nkoranyambaga basigaye bakoraho ninuzo niki niki nubukwe byose baga ukwe oya mvuba ngire imbuga nkoranyambaga oya buretse imbuga nkoranyambaga indangamirwa indangamirwa ntago zikiri indago zigari indangamirwa hari imbuga zisigaye zifite bacuriza iki bacuriza iki oya ariko ni imbuga nyina zo guteretaniraho tuza dating ni ukuvuga ngo ahubwo uri kumva ni ukuvuga ngo social media ubundi hari ibyiza byayo hari n'ibibi byayo nta bibi bya social media ngira hari ibiki nk'ubu abantu ntibagihura nk'ubu abantu ntibagigira umushyikirano mu rugo umugabo asigaye atari muri WhatsApp umugore asigaye atari kuri
TikTok. Nkubwire ibyiza bya somo. Umwana sigaye ava ku ishuri nkaya agasobe mu masomo akabari maragwa no gukora video bijya kuri TikTok. Buretse gato. Social media zanagabanyije ubusambanyi mu rubyiruko. Ahubwo zarabwongereye. Buretse gato. Kwasigaye hari imbuga nkoranyama, hari imbuga zo kudatingira. Buretse gato. Impamvu social media zaciye ubusambanyi mu rubyiruko. Zarabwongera. Ubundi imbere social media zitaraza, umusore araguhamagaraga ngo ngwino. Buretse ngo nkumbuye kukubona. Ariko ubu ngo kuri uyu munsi wa none umbwiye ngo urakumbuye kukureba uratuma hamagara video call aho noneho video call niyo mbi gutse kubera ko wikinishirizaho kandi kwikinisha aho uzi ingaruka zo kwikinisha aho izo ntago social media ntago bazikinisha none batazikinishirizaho izo video call ni ukuvuga ngo ikindi social media zidufasha twigiraho ikindi kandi abantu basigaye bicururizaho abo bicururizaho ntago mbizi barabaciye ubuno no byaroroshye rero ntago bakigora bajya muri koridoro ubu ngubu hari imbuga nkoranyambaga ujyaho ukavugana n'umuntu ibiciro ikindi social media tuzinjiriza amafaranga tuzinjiriza gatubutse ariko rero zibate depression kubera ko tujyaho tukabereka ubuzima tudasanzwe tubamo bamwe bakagira depression niba njye wiki niba ubereka Nabarwa ngo nibanjewe. Ariko ubundi reka nkubaze. Abakobwa reka mfate abana bato muri. Urugero nkande? Nesha umutwe. Urugero nkande? Nesha umutwe. Tegeshwa amatwi. Ubundi social media ni nziza ahubwo hajya abantu bagashyira ibintu bidafututse batukana bambaye ubusa nicyo kintu ushatse kuvuga ngo nimbi. Ahubwo urasaza utaye amashashi. Abantu ni abantu depression. Aka kanya ndimba ndajya ku mbuga nkoranyambaga nkajya kuri Instagram nkareba umuntu runaka kambera role model nkareba ubuzima bayemo nkareba wiga afite nkareba inzara afite nkareba po afite ahasokera kuko urabizi vlog zararikoze imyambaro ari kwambara nkumva nanye ndayifuje ubirebe kuri social media bikaba byatuma nakwishora muki Munyesombi kugira ngo najye mbere nk'abamuntu buretse nta mutwe ufite ushobora gutekereza ikibi buretse gutekereza umuntu twiganye gutega amatwi umve depression y'abantu banafite biragoye kuba umuntu twiganye ni wifite igumana nje yarashize umva mubwire niba ugiye kwigira ku muntu niba Jackie yambaye ubusa kuri social media ngo nawe utubwambara uri kumva niba agiye Jackie agatukana kuri uyibahetse abayigishije nawe ukagenda Uwibahetse abayigisha abayigisha uwo mu mugongo none se ubyize nkane niba uri umwana mutoya akakanya ubu ngubu social media n'abana bato bazijyaho kandi abana batoya baba bigira kuri bakuru babo nta mwana wemerewe gufungura social media ari munsi y'imyaka 18 hanyuma se bakakanya mbakwereka bafite ama account ku ma Instagram batari banamenya Instagram ibyo ari byo baba bazi bafunguriye ahubwo icyo leta yarebaho yareba abantu bakoresha uretse abana bataramenya ikibi ni ikiza bari gukurira muri social media bareba tetetesha n'abo nzi social media turi kuvuga kuri societe niba utanabaze ariko muri societe barahari bashobora kuba bakwishora mu ngeso mbi bitewe n'ibintu bari kubona kuri social media kore depression yo kuvuga ngo runaka bayo gutya nanjye nshaka kubonka iyo ntabwo ari depression itaba depression gute nk'iyo ufite aho ngaho njye nayo mfite kuko njye nemerewe gufungura urubuga rwose rwa Nje nemerewe gufungura ubuga rwose nemerewe gufungura ariko ushobora kujya kureba ukabona Sam vlog ari gukora n'ahantu ari kuzikorera nawe ukifuza kuzikora ukareba ukabona wapi nkubwire abo bantu oya kiva kikagera kirifuza we nanga yuko ugira agasaku umva mubwire agasaku se n'uta kagera umva mubwire ni ukuvuga ngo umuntu niba umubonye akora ikibi kuri ikindi abana ntibakiga ibyo biterwa n'ababyeyi ababyeyi gute nta kuntu umwana yakunda ntirangagiye muri social media akava mu ishuri kandi leta yari wakubwira ngo kuvuga ngo ava mu ishuri ahubwo umwanya muremure yamaraga yigasiga umara ari kuri TikTok arimo akora challenge arimo akora challenge ariko hari na challenge nziza ahubwo avuga uti hakaba n'indi ahubwo avuga uti wenda social media ikoreshejwe neza yabyara umusaruro ahubwo icyo turi kurebera hano turebe ibibi bishobora kuba byaterwa na social media dushake n'umuti w'uburyo byaci byari ko mbona social media nta bibi birimo mu gihe birahari usibye na social media wari uzi ko usibye na social media nta kintu kitagira icyiza n'ikibi nibyo kurya si byiza si bitutunga
uretse nibyo kurya turya si byiza si bidutunga si utunyira umubiri hari ibyiza hari nibibi byabyo ni ukuvuga ngo ibyo bibi uramutse ubyirinze ntago byakica umubiri wawe niyo mpamvu turi kugira ngo tubivuge mwumve ibibi byabyo rata mubireke mubyirinde imbuga nkoranyambaga zijya kuremwa cyangwa se gukorwa hari itegeko urubuga rushyiraho ngo nago urubuga rwanjye rwemerewe ibi nyamara bishyizeho ibintu urubuga rwanditse ko bitemerewe ntabwo urwo rubuga rwakira icyo kintu kandi bitemewe mu gihe YouTube yakiriye ikiganiro cyawe cyangwa se video washyizeho iyo video iri pro ibiri professional ibiri pro apana nani professional erega nago hano turi kuvuga yuko ibijya ku social media ibyo bibi kwako ari byo bibi ibyo bibi ibi bibi hari ni ingaruka zigira ku bantu bakoresha izo mboga nkoranyambaga nkuko natangiye nkubwira abantu ntibagishyikirana usigaye ujya gusura umuntu ukarinda muri na mutandukana mwese mwaheze muri WhatsApp muri WhatsApp kugira ngo uzagiye igitege cyo kujya kumusura nabo biba byavuye kure no kuganira kuri WhatsApp ngo nyine ramwiciranye mujye mucata nta kibazo uziko telefone zigeze zisenye ingo nyine abagore nibakimenya inshingano zabo abagabo nibakimenya inshingano zabo baba bari kwirebera abakobwa afite buno kuri Instagram abagore nabo baba bari kwicatingira cyangwa bari kwikora TikTok cyangwa bari kwisnapingira nibyo abana nabo nuko nuguvuga ngo ntambwo umuryango ukipfa kunga ubumwe ngo bicare baganire n'uguhura n'igihe no guhura bitabitakina hari nimba amageze ngasanga ameza arateguye nkarora nk'igihe ngata nigira muri TikTok none sizo ntago ari ingaruka ibyo si bibi bya social media ntangaruka zirimo mu gihe ubikora ubikunze ikindi kandi guhoza itonde ntangaruka zirimo itonde wumve izindi ngaruka guhoza telefone cyangwa se mashini muri buhora muri ibi cyatu biriya bintu birakwangiza bikwangiriza ubwonko bikwangiriza amaso ushobora no kwisanga warwaye indwara utatekerezaga benshi bari kurwara ibibyimba mu mutwe kubera guhoza mama ekuteri abo bantu nabo barahari abo bantu nabo njye mfite n'umushyitsi uretse gatoya uretse gato mana keti y'umunsi abo bantu nabo bajya kwica amaso yabo bagiye birinda babigirinde se batabizi hey. None se babumva ko bari gukora nabi ese warwara aka kanya umuntu uri gukurikira iki kiganiro akora ibyo bintu ashobora kuba atabikorana umutima mubi ariko aka kanya akaba yabyumva koko agahita yitekereza agasanga koko hari aho atagihuza n'umuryango we cyaba atakigirana umushyikirano aka kanya agahita ahindura ibi bintu tuba turi kuvuga hano reka tuba turi kubaka sosiyete ntabwo tuba turi kuyisenya abantu mutubwire tuvuge ibyiza abantu mutubwire muri comment ahubwo babwira ibyiza bya social media n'ubundi numva ari bishyigikiye sibyo kuko nanjye nahakanye ko ibyiza bidahari kuko iradutunze dore ibyiza bya social media bamenye nuko bagomba kuyikoresha kugira ibyo byiza babigire ego ni ukuvuga ngo social media muri iyi si turimo itunze abantu benshi itunze amamiliyari menshi y'abantu uri kumva ikindi social media niyo ubundi social media zikimara kuza ubwenge bwahise buba bwinshi mu bantu kurenza mu minsi ya kera twari turimo tugikoresha ibitabo kwandika n'ikaramu ariko social media zaziye twiyunguye ubwenge tunigira reka kuri internet buriya tunigira kuri internet imperuka abantu ubwenge buziyongera ariko uko bwiyongera nanone hari igihe ubwenge bwiyongera biteza n'akantu kuko natwe nk'ubu ngubu aka kanya mu minsi y'imbere tugiye kuzajya turya inyama zikoreye muri laboratwari ntabwo mbizi nzabibara mbibonye niba utabizi nyine niyo si turimo tuzabibara mbibonye inyama imboga zakoreye muri laboratwari ni ukuvuga ngo rero muri iki gihe umubyibuho uri kwiyongera cyane umubyibuho ukabije kubera kurya ibintu bikize gute by'imvaruganda nibwo bwa bwenge tuba twagiye twungutse bwo gukora ibintu bigezweho aka kanya wagiye urya indi hayo urya indi ceceka aho ngaho ahubwo mbwira uti ngira icyatuma nanuka ukura indi maho ngaho indi musaza ze nanura abantu gikora siporo umve ni ukuvuga ngo ucyo ni kuvuga ariko banza urangize ndimo ndavuga ubwo bwenge uri kuvuga bwagwiriye kubugwiza ni sawa ariko hari n'igihe tubugwiza twizanira urupfu kera ikijumba warakiryaga kikiva mu murima kigakomeza amagufwa yawe kikaguha imbaraga ariko ubu ngubu urebye ibintu bisigaye bikorwa mu bijumba ntibigira umubare tubyita ko ari byiza tubyita ko biryoshye ariko niko tubifata bikangiza imibiri yacu yes ubwo ni ubwenge bwa mbere ubwo bwenge bwo kujya kuri social media kera yego ntabwo kuba umuntu atarazi gukoresha telefone cyangwa ngo amenye gukoresha iki ntabwo ari sawa kuko nyine telefone iradufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko iyo utayitondeye telefone yakurangiza
hari igihe usigara usigaye warabaye chronique kuri telefone hahandi utayifite ubuvuga bwahagaze kandi noneho telefone nubwo ari nziza ariko telefone iri mu bintu bishobora kwangiriza umubiri kureya kuyitabiraho gutye tuyifatishije umwanda telefone ibifite ni ibibazo ikindi telefone ishobora kugira imitsi yangiza mu bwonko bwacu hahandi umuntu isanga arwaye ama stroke isanga abafite iminaniro ikabije ukibaza wabaye kiwiriwe mu rugo umunsi wose kandi ikibazo cyaturutse kuri telefone ikindi aho social media mumenye uko muzikoresha buretse gato ikindi rato mumenye uko mubukoresha buretse rato niba social media uzikoresha neza ukabona yuko zishobora kukubyarira umusaruro zikoreshe ahubwo babwire uti izo social media wazikoresha neza ute kugira ngo zitakugiraho ingaruka social media ugomba gushyiraho ibintu biri professional apana nani professional erega ntago abantu bose bakoresha social media ariko basohora ama video hano ntago turi kuvuga twebwe twizo nyine waka waba uri kwandika twebwe twabigize umwuga twabigize akazi nyine bikora oya buretse dore biri professional kandi kuvuga hari abantu bakoresha social media atari kuvuga ngo bakoraho just bakurikira ibiganiro birebereza TikTok batagira na account za TikTok baje barebe ibiganiro bose batanakoresha social media nk'aba influencer abo ngabo nabo ingaruka zibageraho rero babwire uburyo bakoresha mu social media ntizibangiriza ubuzima kandi bivuga umaze no kunyokora uburyo mwakoresha kino coffee uburyo mwakoresha social media ntizibangiriza ubuzima nuko mwarebera ku bandi social media zagiye zigira umumaro mukabigana ikindi kandi mukayikora mugakoresha buretse mugakoresha social media buretse ikindi mugakoresha social media buretse gato ikindi mugakoresha social media mudasenya abandi ahubwo mububaka haleluya Yesu nashimwe ko turi intore ko ndakubajije none aba abantu batarabe influencer badakoresha ayo ma social media mu buryo bwo kubyaza umusaruro abo buretse gato abo babagurire matushe abashure karatangiye mbibwiriye uyu mungu rero ngiye mbabona rwose agiye no kuzanoza n'amashashi reka mbibwirire rata ikintu ugendanye na social media nanjye mbona social media uyishyiraho ibintu uri kwikaraga ukuntu itonde yamba ndi mu kazi uri mu kazi wikaraga gutya uri kwereka abanyarwanda ko bazajya bikaraga umva babwire wikaraga aregeye uzakaraga bagukaraga nawe bazagukaraga bakaraga abahungu bari hano bari tayari uzikaraga gutya itonde ngiye nibwirira abantu ibya social media as I told you before nababwiye yuko social media hano hanze ahangaha hari abantu ziteye depression nanabisobanuye barahari nkawe barahari barahari social media rero muyifate nk'ibintu bisanzwe kubona umuntu hari yasohoye video yakoze vlog yagiye aha yagiye aha wibyitaho cyane ngo wumve kuriya muntu yagafashe byamurenze ngo wumve nawe wifuje kumera nkawe utangire ujye ahantu yagiye yamamaza wumve ko ugomba kujya usanga amafaranga yawe urayamaze usange nako bibaye ngombwa kujya kwishora mu bintu bibi kugira ngo ubashe kumera nk'uriya muntu mwikwita kuri bariya bantu la majority hafi ya bose ubuzima baba babereka nta nubwo buba ari ubwanyabwo baba bagiye bagatiraho bafatira ayo mavideo ibyo byo hari n'igihe baba babyifotorejeho gusa izo modoka hari n'igihe ziba arizo babonye muri parikingi kuki ukunda kurebera kuri negative kubera iki wumva yuko izo modoka zaba atari izabo itonde nibashaka ziba ari n'izabo kandi nibashaka ziba ari n'izabo nibashaka ziba ari n'izabo I don't care ntabwo ngiye hano mfite ikibazo kubakora izo vlog hari abazikora bira ari ibyanya byari n'abazikora zitari izanyabo aho hano ndimo ndabwira ba bantu bafektwa n'izo video bakisanga bari muri iyo depression yo kuvuga ngo shadi babayeho gutya ketabayeho gutya nge nzamera gutya ryari ni byiza ni ishyari ryiza kwifuza kugira ibintu nk'ibyo keta afite cyangwa se hari yakura afite cyangwa se n'undi urumva ni sawa iryo ishyari ryiza naryo ribaho ahubwo icyo ndimo mbabwira ni iki social media yibashuka hari igihe bari abantu biba ari ibyo ngo atari n'ibyanyabyo ahubwo mwebwe ikintu mugomba gukora mwibihereza umutima cyane uwo mubigegereza umutima cyane usanga ufite inyota yo kumera nka runa kuriya nafite ahantu yahereye yagiye kugera hariya hari aho yahereye ubwo ndi kuvuga kuri babandi banyaba atari bano badufera afite aho yahereye kugira ngo agere kuri iriya nzu afite aho yahereye kugira ngo agere kuri iriya modoka cyangwa se kuri ibiri ubona wowe ahubwo nawe aka kanya ashaka icyo ukora kandi wizere ko wiyaturireho ibyo bintu
nawe uzabigeraho mu gihe runaka. Wirinde depression yo kuba wakumva ko ukeneye kubyo bintu wabigeraho hato bitazavaho bituma ukora ibidakorwa ngo kugira ngo ibyo bintu bigereho. Kuko iyo ugiye gukora ibyo ngibyo ntuba nka wa muntu ahubwo birangira wirangije urangije ubuzima bwawe. Hanyuma rero noneho ku bantu mukoresha social media zisa nkaho zabaye wagira ngo niyo priorite ugasanga ntago umuryango ugisabana ugasanga mu rugo abana ntibari ariko ibyo uvuga byo gusabana buretse gato yes of course umuryango ukeneye gusabana we bagiye basabaje bagiye basaba oya oya bagiye basabanira oya ntago bakora groupe yo kuri WhatsApp bakaje basabanira kandi babana mu nzu babana mu nzu ndimo ndavuga hanga imiryango ari imiryango mana itagisabana ugasanga abana ntibakisanzura ibyo nibyo bahisemo ibyo nibyo bahisemo barisemo gute kuki ushaka kubibabuza niba ari byo bakunda ntabwo ari byo bakunda niba ari byo bakunda urabikuramo gute umva icyo ndi kukubwira umva icyo ndi kukubwira bisanzemo bisanze bimeze gutyo hari abagira ngo ntabwo ari ikibazo bakumva nta kintu bitwaye ikigenzi ni uko ubona wamubonye mu gitondo cyamwasangiye kumwe cyamutanasangiye ugasanga ntabwo nyine bikubyitayeho abana barabakeneye ababyeyi bakeneye barakeneranye ibintu byo kuvuga ngo telefone mugira amasaha yo gukoresha telefone mugire amasaha yo kwita ku miryango yanyu mugire n'amasaha yo kwitekerezaho no kumedita no kuryama mugire n'amasaha yo kuryama hari abantu batakiryama nka ntari ibi barara kuri telefone nyemba ni mu kazi akazi katagira kataruhuka kabaho mba ni mu kazi dusoza rero turi kumwe na Negrobo app ni ukuvuga ngo nihe ni urubuga rwiza cyane ushobora kuba wakoresha ukana babwire nawo barukura ukabasha kuba wabona degree utavuye aho uri mu rugo iwawe cyangwa uri muri ghetto urwo rubuga natwe turarukoresha urwo rubuga yegowe amakuru yose ni kuri nihe global app si nibyo gusa kandi nihe akamamona vibe ni ushora kuri nihe sokora amafaranga eh ushora kuba kuri amafaranga kuri nihe ibintu bikagenda neza cyane urubuga rwa nihe rero warusanga kuri Play Store cyangwa se kuri App Store ibintu bikagenda biri ukeneye ubusobanuro bwimbitse uhamagare ntari baragusobanurira magare ikibazo nuko yakuyobye si nibyo gusa rero abantu ubanze umenye neza ko atasinze si nibyo gusa rero abantu mukeneye video nziza gukoresha amafoto mu makwe wahamagara power kuri 0780513 cyangwa ukamwandikira kuri WhatsApp cyangwa ukatwandikira muri comment ibintu bikagenda neza cyane dukoresha imbugankoranyambaga utari kunyamamariza ariko ngo uvuge ko ugira amakuvureri meza n'amasupaneti meza n'amayisume meza katinesi afite amakuvureri meza amayisume meza ubikeneye hamagara 0780821 8463 si nibyo gusa rero turamamaje guys butugane ni free delivery mbi kugeza aho aho uri mwakoze kudukurikirana kora like kugira ngo kino kiganiro kigere ku bandi ibintu bigende biri bonfire ciao.